Ni byiza ko umenya uyu muryango mugari wa VU Rabbit Farm, aho turebera hamwe ubworozi bw'inkwavu uko bukorwa. Aha ngaha rero tudatinze, tugiye kubereka amoko atanu y'ubwatsi bwiza waha inkwavu zawe zikabyibuha ndetse zikagera kure aheza wifuza. Niba ushaka ko dukomeza muri ibi biganiro byubaka uburyo twakiteza imbere mu bworozi bw'inkwavu, kanda subscribe, like, unandike muri comment, maze turebere hamwe ibyiza byo korora inkwavu. Ni amoko atanu y'ubwatsi ugomba kumenya niba uri umworozi w'inkwavu. Ubwo bwatsi icyiza cyabwo buboneka aho ariho hose, kandi akaba ari ubwatsi inkwavu zikunda cyane, bukaba bidasaba ngo ubuhinge, bisaba gusa gushirika ubute ukajya kwahira. Ubwo bwatsi nta bundi, inkwavu zirabukunda cyane ku buryo weho mworozi utabuzi nta n'icyo waba uzi, cyane ko ubworozi bw'inkwavu bujyanana no kuzitaho cyangwa se muri rusange no kuzimenyera ibyo zikunda kugira ngo zibashe kubaho neza. Tudatinze, reka dutangire. Ku mwanya wa mbere tuzabona ubwatsi bwitwa amaguru y'inkware. Iki cyatsi nta muntu utakizi, kereka niba utari umworozi w'inkwavu, ariko iki cyatsi ugomba kuba ukizi neza. Ngira ngo murakibona ukuntu gitoshye, ndetse n'inkwavu zigikunda cyane. So rero niba uri umworozi w'inkwavu, ugomba kumenya neza ko iki cyatsi ugomba kuba uri umuntu ukizi cyane, kuko ni ingenzi cyane. So ikindi ugomba kumenya, kiboneka aho ariho hose, gikura aho ariho hose, ku bantu bahinga ibishyimbo cyangwa se imigozi, usanga akenshi gikunze kubonekamo cyimejeje. Urumva ko nta kibazo cy'ubworozi bwacu tugomba kuzahura nacyo nk'abantu dufatanyije umwuga wo korora. So ubundi bwatsi bwa kabiri, ubwoko bwa kabiri bw'ubwatsi ugomba kumenya kuba uzi wowe nk'umworozi, ni ubwatsi bita uburayi. Ngira ngo mwese muri kububona. Ubu bwatsi ku kintu bita inkwavu ni ikintu gikomeye cyane ugomba kumenya wowe nk'umworozi. So ndababeshya se? Ubu bwatsi inkwavu zirabukunda cyane cyane cyane, nongere mvuge cyane. Ikintu ugomba kumenya neza ni uko ugomba kumenya neza ko ubu bwatsi kububona buroroshye, aho ariho hose wabuhasanga, mu myaka iyo ari yo yose bumeramo aho ariho hose. Urumva ko nta kibazo na kimwe cy'ubwatsi twagira mu gihe zirya ubu bwatsi. Niyo mpamvu ubwatsi bw'inkwavu bworoheje kububona. So ubwatsi bwa gatatu ugomba kuba uzi, ubwatsi bita igihehe. Igihehe ngira ngo murakibona. So ubu ni ubwatsi bwiza cyane ku nkwavu, zirabukunda ndetse burazibyibushya, kandi kiboneka aho ariho hose. Mbibutsa ko ubu bwatsi ndi kubereka ni mu bumwe neza nateguye mvuga ni inkwavu zikunda cyane, ndetse icyarimwe zibyibushya neza ku kigero gishimishije neza cyane nk'aborozi b'inkwavu. Sasa rero iki nacyo ugomba kukimenya. Ubundi bwa gatatu bwo bukunze kuboneka ku bantu bakora ubuhinzi bwabyo, ubuhinzi bw'ibijumba. Ubwatsi imigozi. Ikintu bita imigozi ku nkwavu ni kimwe mu bwatsi bwiza cyane, ku buryo urukwavu rwariye ubwatsi bwitwa imigozi nta kindi cyatsi waruha kabisa. Ubu ni ubwatsi bwiza cyane kandi buboneka ahantu henshi mu cyaro. So urumva rero niba uri umworozi wo mu cyaro, urumva ni byiza cyane ko ubu bwatsi waba ubufite, kuko ni ubwatsi bwiza cyane itungo ry'inkwavu rikunda. Ugomba nabwo kubumenya. So ku mwanya wa gatanu, ari naho wenda iki kiganiro turakigarukiriza ku bwatsi amoko atanu ugomba kuba uzi nk'umworozi, ni ubu ngubu. So ni icyatsi abakizi muraza kunyandikira muri comment. So niba uri umworozi koko wadukurikiye, iki cyatsi ugombe kuba ukizi, ugomba kukitwandikira muri comment. Wakibonye neza. Iki cyatsi aho uzagisanga hose ntukagisige niba uri umworozi w'inkwavu. Iki ni icyatsi cyiza cyane ku nkwavu, ugomba kukimenya by'umwihariko. So rero. Uri kubona ko uyu munsi twize isomo ryiza cyane ugomba kumenya kuri ibi bintu byo korora inkwavu n'ubwatsi zigomba kurya. So wowe tugereranye kuri iki kiganiro, kuri uyu musozi w'iki kiganiro. So, icyo ugomba kumenya cy'ingenzi ni uko urukwavu, kugira ngo rukure rutange umusaruro neza, ugomba kumenya byinshi kuri rwo byerekeye nabyo, kugira ngo ubone uburyo uzabona nawe umusaruro. So rero ikintu ugomba gukora ni ukanda subscribe kugira ngo tubane kuri iyi channel, kugira ngo utazacikwa isomo na rimwe, kugira ngo twiyororere, dutere imbere mu buryo bwa kijyambere. Inkwavu ni itungo ryiza cyane ribyara buri kwezi. So ni itungo ryiza cyane ku buryo ryaguhindurira ubuzima ndetse n'amateka mu buryo weho utaruzi. Icyo ugomba kumenya rero ni kimwe. So ubu ni ubwatsi, ni amoko atanu y'ubwatsi twize. Ese wambwira niba ushaka ko tuzana n'ubundi burenze kuri ubu zikunda cyane? Kuko si ubu gusa. Weho wabyandike muri comment, umbwire uti: "Ubu bwatsi bundi turabushaka," maze tubane muri ubu bworozi. Icyo ushaka kumbaza, mbaza kugira ngo tuzagisubize muri video y'ubutaha. So urabona ko nanjye ndi umworozi mwiza cyane, urabona ko tumeze neza n'urukwavu rwanjye. So icyo ugomba kumenya cyo ahangaha ni kuri View Rabbit Farm. Ndabashimiye. Icyo ugomba kumenya cyo ni uko ugomba gukanda subscribe, like, ndetse ugakanda na comment, maze tukibonera ibishya ku byerekeranye n'ubworozi bw'inkwavu.